Summer Voice Battle 2020. My Talent, My Business, sponsored by Coffee Sound Music. Piga babi mu njyana ya rap, ndi umwana mubi. Straight piga babi mu njyana ya trap, njye nkora amamapo. Reka rwose nta kubipa, naguze paka ndatwika paka. Icyo nsaba n'abafana, nkabaha ibyiza bakamamaza. Yeah. Njye ndaka ndi mu rugamba kandi ndashaka gutsinda. Bantu batagira ipinda bagenda birata inkovu z'imiringa. Nzemera nkora uburinzi rinzi cyangwa nsaba umukinzi kinzi. Umva icyo nzi, umva icyo nzi, ndi mu rugamba ruzira gutsindwa. Agapira bukame mbakubite pasi, dutsinde ibitego bitazi umubare. Givange bashwane barwane bakubitwe, ndeba amapinga barye. Reka inkingi ya mwamba yibitsemo ibanga bato batabona, bisaba ubuganga, ubuganga bufuye imahanga. Izi nzozi dufite zifite ubuzima, bisaba umutima, bisaba gukora. Benshi bafite izi nzozi, hari amahirwe, mutegure pari freestyle battle maze bagwiremo izo nzozi. Musoreza bedi nimukore babahereza ipeso. Rukangurashyamba mbivuze mbacyaha yi, rukangurashyamba bivuze mbacyaha yi. Straight pick babi mu njyana ya rap, ndi umwana mubi. Straight pick babi mu njyana ya trap, njye nkora amamapu. Reka rwose nta kupipa, naguze paka ndatwika paka. Icyo nsaba n'abafana, nkabaha ibyiza bakamamaza. Ya, shout out to my boys bantoye ndetse n'abakobwa. First phase rero, indi phase ya kabiri mushyigikire turebe ko ari aho twagera. Shout out, shout out.